crowd, eyes glued to floors, to scream without sound. Laughter erupts, but it's never here. Just a Halo, Muraho neza mu maboni? Muraho neza amasenti. Amakuru y'iminsi? Sha, turaho, turashima Imana. Ariko man, ibintu byo mu iyi minsi ni ukuri twaraburanye burundu. Sha, twaraburanye rega, isi iri kutujyana ahantu habi. Urukundo. Abana se baraho? Sha, baraho, bameze neza, nta kibazo. Na papa w'abana? Nawe ari aho, ntaribi. Ni ukuri ndabakumbuye. Mperutse guhura na cya gikobwa cyawe, mbona cyarakuze, cyabaye igikorwa gishimishije. Sha ya, cyane rwose, ameze neza. None se wowe umeze mute n'abana n'umutware? Ni ukuri turaho, turashima Imana, Yesu akomeje kutugirira neza. Imana ishimwe. Ese wa muhungu wawe Boni yavuye hanze, yavuye kwiga? Sha, amaze iminsi mike yaraje, yavuyeyo rwose. Nise ko utazana abana ngo badusuhuze koko, abana bamenyane? Mama Boni, kubona twakuze turi inshuti. Sha, byari bikenewe, byari bikenewe rwose. Ibyo bintu ni byiza, abana bagasabana, abana bakamenyana, ni byiza cyane. Boni se ntarakwereka umukazana? Sha, ntabwo aramunyereka rwose pe. Abana bo muri iki gihe se ko batinda gushaka, sinzi uko bimeze. Ese kubona ari mu myaka imwe na Cynthia, ko mbona abanza musa nk'imyaka 2, waretse tugahuza abana koko, tukareba ko wenda hari ikintu cyatuma imiryango yegera? Sha, byanshimisha rwose bibaye. Se ko turi bamwe, byaba bitwaye iki? Ni ukuri naje nahoze mbitekereza mu gitondo, ndavuga ndaza kubiganiriza mama Boni, numve duhuze abana bamenyane, turebe ko bagira n'icyo bibwira. Sha, byaba ari byiza. None se ubwo wazamunyohereje akadusura? Ni ukuri ndaza kure ukuntu namubwira, ndaza kubimuganirizaho. Mubwire rwose azaze yitwara neza, turebe ko Boni yamureba irindi jisho. Sha, byaba ari byiza cyane rwose, byanshimisha. Muhari ryari se ngo nzabohereze umwana? Sha, igihe cyose tuba duhari rwose, turahari cyane, ariko cyane cyane mu ma weekend. Nibwo uba utakoze? Ni ukuri ndaza gushaka umwanya, ndamubwira ko umwanya ndabanza mbimuganirizeho, azaze aziga, baze basure, arebe na bagenzi be rwose. Sha, byaba ari byiza cyane. Nanjye ndagushimiye uburyo ubitekerejemo rwose. Nari nkayimo rero, mama Boni, Yesu aguhe umugisha. Ubwo turaza gusubira, reka mbanze nkora akazi. Sawa sawa sawa, urakoze cyane. Sawa. Sawa. The world's a grave, but we're still here. Invisible, but alive and raw. The universe's forgotten flaw. I walk these halls, a face in the crowd, eyes glued to floors, to scream without sound. Laughter erupts, but it's never here. Just a hollow hum in my empty ear. I wear my scars beneath my clothes, a smile stitched where the numbness grows. "How are you?" they ask. I whisper, "Fine." A script we all recite to buy more time. We're the ghost in the Mama, room, no one Mfite ma. Musa mama, ko mumpamagaye kare ntisinzire? Ubu se turi kare se izi saa saba koko? Ese ko nakubonye kumeze ubundi waraye wari uri mu rugo mu gitondo? Umva mama, naraye ndi guhostinga. Ariko ibyo bintu byo guhostinga bibaye gukora iki? Ibyo bintu bikora umwana wanjye, wabuze iki ujya mu ibyo bintu? Oya ma, ni ukuri mba ndi gushaka amafaranga. None wagira ngo mbe ndi umukobwa utabasha no kwitegera kapu? Ako se ni iki kintu wamburanye koko? Ayo mafaranga y'akabaye uyavana mu gihe koko mu gihe uraza Mama, sinashaka kugura, ni ukuri nanjye kunywa. Oya, ibyo bibazo uzashaka kandi kazi nzagushingire se iduka, nzagukorera iki? Sinabasha kwirirwa nicaye koko mama. Mana, ni ukuri basi se ejo se tuzajyane gusenga? Ejo nta kibazo, nta kibazo, tuzajya gusenga. Ariko si ko nari mfite plot koko, ma. Wajya ukora kubaza, mwana wanjye. Mama, mbabarira cyane. Ahubwo se wanshakiraga iki ko mpamagaye iki gitondo koko? Umva, ikintu nari nguhamagariye, maze kuvugana na mama Boni. Uramwibuka, Boni? Wenda wagiye muri Amerika? Yego, rero yaragarutse. Kandi nta mukobwa bari gukundana. Ma, wamboneye umugabo? Boni umugabo ari gusobanura. Afite amafaranga se? Mwana wanjye, ntugashyire imbere amafaranga, kandi ujye witonda ubanza. Si ubwo warya iki? Ujye witonda ubanza tuvuganye na mama Boni. Umwana we yagarutse. Ari mu rugo, kandi mama Boni ashaka kuzajya kumusura, ashaka kuzajya gusura umukobwa mwiza wambaye neza, nta za nzoga zawe nshaka. Ujya gusenga ukagenda dukora kuri muhungu wese. Nta kibazo, ma. Icya mbere ni uko afite amafaranga, ibindi umva nta kibazo rwose, nzitwara neza. Nta kibazo, amafaranga uko warayakoranye. Oya, nzitwara neza. None se ubwo Umwana w'umukristo. Ariko ikibazo cyawe, Cynthia mwana wanjye, jya ubanza utuze. Uriya mubyeyi n'umubyeyi w'inshuti yanjye, twarakoranye inama, umubyeyi w'abakristo, umwana wabo arasenga cyane, yagenda no kujyana no mu rusengero. Mwana we, ntaribima, nta kibazo, tuzajyayo ubwo niba afite amafaranga. Ubwo rero shaka umunsi ari muri weekend uzagende ubasure, ufiteho n'akajisho kandi witwaye neza, umwana mwiza. Nta kibazo, nana ndebe uwo musore niba afite amafaranga rwose, Mana yanjye. Ngo aryame uruhuke, ariko uvuze ko ubyuka urye, sibyo? Ushaka akantu urye, bwira abo bakobwa bagutekere, ushyigire akantu ushyira mu nda. Sama, urakoze. Sawa, ndagukunda. Umunsi mwiza. Bye, nawe umunsi mwiza, mwana wanjye. Ko mama nawe yamenye ko afite amafaranga. I wore my pain like a second skin hid in the Ya, umva, nyumva neza, ndashaka umfashe. Yego, mvuye kuri banke, wowe wakira abo bantu, ngiye mu rugo gato guhindura, ndahita nza, sibyo? night. Your voice cut through my endless gray. Scars are just shadows, love's the light we borrow. You trace the cracks no one else would stay. Turn my today into a tomorrow. Scars fade in the light when someone stays to fight. You held the match to my endless sky, taught my tears how to defy. I'm not healed, but I'm alive, singing flames where I used to hide. Remember the streets where I choke on my name. You rewrote the lyrics, erased the shame. My hoodie's dust, my face now bare. Your stubborn heart made the world unfair. We're not saints, just two cracked souls. Rusaro, wanzaniye silipa n'amazi sha? Mazi ni boss. Silipa nari nziza. Nakuremo inkweto. Yego. Hanyuma umbwirire zamu yoza iriya modoka. Nta kibazo, ndaje mubwire. I wore my pain like a second skin, hid in the dark where the screams begin. They called me wrong, called me black. Till you Nuko ngaho mama, komeza umbwire ibya by'uriya mukobwa wambwiraga nyine ngo wari urimo umbwira mu kanya. Ibyo nakubwiraga ni uko imyaka ufite ikwemerera gushaka. Ibyo byo ni byo. Rwose pe, maze iminsi nyine nshaka ko tuganira. Ni ibintu numva nyine biba bimbabaje cyane. Imyaka ugize rwose pe, numvaga ari imyaka igeze yo gushaka. Ugashaka uriya mwana w'umukobwa, ni umwana mwiza, ni umwana w'abantu pe. Ubwo rero imiryango yabo turaziranye, ni abantu beza. Mbese ni abana beza, ndabazi. Numva ntabwo babyara umwana mubi kandi ntabwo byashoboka rwose. Kumuha wamutwara nta kintu byatwara, nta mpamvu yo kujya kuzana we kandi ntarangiye tutazi imico yabo. Ugomba kuzana uwo tuziranye, imiryango iziranye, nibyo byiza cyane, nta kibazo. Ubwo rero numvaga wamushaka. Se waba warabuze iki? Wabuze inkwano ngo tubigukwerere? Oya, icyo si ikibazo. Hari undi igihe nari mfite, ariko ntabwo nagusuzugura kuko uri umubyeyi wanjye undeberera neza. Nawe ntabwo wampa umuntu mubi kandi ubibona. Kubw'ibyo rero ndi kumva twabiha amahirwe nawe tugahura, tukaganira. Buriya gushaka no kw'Imana, byagenda neza tukaba twabana nta kibazo, kuko ubushobozi burahari. Ikindi, kuba imiryango iziranye ndumva ari ibintu by'akarusho, ndumva nta kintu bitwaye rwose. Ndumva rwose ibyo bintu ari byo, numva icyo gitekerezo ari cyiza, byanshimisha. Urabona imyaka umuntu aba amaze kugeramo yo kugira ngo natwe tubone akuzukuru, natwe bidushimishe, urumva? Okay, sawa. Ubwo gahunda niyo nyine, igisigaye ni uko mwaduhuza tukaganira, tukagirana umwanya natwe uhagije wo kugira ngo tumenyane. We're the dawn that breaks the night. Your hand in mine, our borrowed spark. Scars fade, shadows. Sha Cynthia, byari byiza guhura nawe. Hari haciye igihe kinini cyane kabisa. Ndakeka duherukana tukiga muri segonderi, tukiri abana. Byari byiza cyane, hari hashize igihe. Muri make nyine twari dukumburanye. Twese twarakuze. Yeah, exactly. Ariko buriya ngewe bitewe n'ahantu nkomoka cyangwa umuryango wanjye nkomokamo, urabizi ni abakozi b'Imana. Hari ibintu nyine ntakunda, nko kwambara imyenda migufi cyane. No way. None se imyenda migufi biterwa reka na hobby z'umuntu. Ese ko wize muri Amerika, ubu kuko ntabwo wabonaga abantu ukuntu babaga bitwara? Uzwi kuzana ibintu byo muri za 2000. Oh, nyine burumva ngewe bitewe n'umuryango wanjye ni abantu baba mu idini Oya, cyane. Ma, turi muri 2025, tugomba kugendana na vision, tugomba kugenda. Ntabwo mini se wabonye mini mbi niyo Oya, waba ntago wambaye. Ntago nyine nkubujije ngo we kwambara ibigufi, ariko hari igihe nyine umuntu yambara ukabona ya nyine imyenda migufi ni ibintu nyine bidahesheje agaciro. Sha, ntabwo nzi ukuntu uri kubibona, ariko Mana yanjye, wagira ngo ntabwo uri umusirimu. Uzi ko ugifite mu mutwe hafunze nk'aho mu bana bo mu cyaro, ariko Mana. Ese. Buriya bitewe na background y'umuntu no kuba umuntu aba yarakuriye mu babyeyi bakijijwe, niyo mpamvu nyine mba numva imyitwarire, ibintu by'ama makeup menshi, ibintu by'ama mini, ibintu byo. Gusohoka mu amajoro Cya, ibyo ni bintu na ibintu mama ntiyabimbuza rwose. bidakwiriye. Makeup, ubuse waca utisize makeup koko? Atari ibintu nyine bipika bisanzwe. Makeup yo nta n'ikibazo, ni ubwiza, ariko imyambarire, kwambara imyenda migufi, ikindi amajoro, ni ikibazo kabisa. Sha, ndumva ntazi pe. Ahubwo se wumva mubwira rata wazi tukazisohokera, hari ahantu heza hagezweho. Mana yanjye, nzahareba kuri Instagram, ndaza kuhagutaginga. Ariko twabura byibuza gutekereza gusevinga kugira ngo ejo hazaza hazabe heza? Reba uko gusevinga, ubu watajya gusevinga aka kanya? N'ibirori wenda dupanga kuzakora bizagende neza. Nyine umuntu apanga ibirori, agapanga no gusevinga nyine yicaye ahantu, ntabwo ari ibintu upanga ako kanya nyine. Ukanza ukicara ahantu mbere na mbere, ukiga kuri iyo mishinga yose, ariko n'ubundi wicaye ntabwo kuba wasevinga wanapanga n'imishinga byakubuza gusohoka no kurya neza no kunywa neza. Ese ubundi ngo iki, nta kintu bitwaye buriya twicaye ahantu tugasangira agasoda, tugasangira, nabyo nta kintu bitwaye. Soda koma, soda, yego, ngiye nywa utuvewuje. Ndumva nta bintu bizima turi gupanga. Reka nahe, numva hari n'abashuti bampamagaye, gahunda dufitanye, ubwo nzaza kukureba mu rugo nyine tubinoze neza, nta kibazo. Ok, sawa, wiyiteho. Hari It's okay. Allo, Rusaro, bite? Aho mu rugo bimeze bite? Ah, hanyuma se umva, nashaka ko tuvugana, wabona akanya gato tukaza kuganira? Ah? Eh, ni umwanya muto, ni akantu gato nshaka ko tuvugana. Sawa. Ese mwiriwe? Bite? Byiza. Ese kuba ufite ubwoba? Ntabwo. Ah, wisanzura, nyisanzureho, ndi umuntu nk'abandi, ntabwo ndi igikoko, sibyo? Eh, nuko se Rusa? Karame. Andi makuru, akazi karagenda? Amakuru ni meza. Buriya rero nguhamagaye nyine hari ikintu kindi ku mutima maze iminsi nshaka kukubwira. Mu by'ukuri kuva nakubona nabonye nyine imico yawe, ikinyabupfura cyawe, ukuntu unyitaho, ukuntu uca bugufi, njye naragukunze. Murakoze. Naragukunze pe. Yeah, naragukunze. Murakoze. Biragoye nyine ko wahita ubyumva, gusa niko kuri. Binashobotse, wazanyereka iwanyu, nkagenda nyine, tukagenda nyine, nkababwira ijambo ry'abagabo vraiment, kuko mbona nyine wambere umugore. Urabyumva gute? Gusa ibintu mbwiye biteye ubwoba. Ese umwana wabo bakira agakunda umutindi nkanjye, ushaka ko mabuja azanyirukana? Oya, ibyo ntabwo ari ikibazo. Ni ukuri mfite ubwoba. None se ko hatubaka ubushobozi, sibyo? Hubaka umutima ushatse niba, kandi icyo umutima nyine ukunze ni icyo ngicyo. Njye mu maso yanjye ufite ibisabwa byose bijyanye n'umukobwa nakifuza kuba nagira umufasha wanjye. Ahubwo unyemereye nyine wareka ukazanyereka ababyeyi bawe, nkaguhindurira ubuzima, ibintu uba wambaye, bakakugurira imyenda myiza, tugapanga nyine ibindi bintu byose. Ariko mbere na mbere nshaka ko nyine wumva icyifuzo cyanjye kandi ukacyumva mu buryo buri sérieux. Gusa ibyo bintu ngewe numva biteye ubwoba. Sinakubwiye ko Mabuja yahita anyirukana kandi. Ntakunda kunyita boss. Nako Nakubwiye ujye Boni. unyita Boni. Nako Boni, mama wawe ugira amahane, ndamutinya ubuse. Oya, ibyo Wa ibyo musheri wawe bimbarire. nigeze kubona aza, akanabonye agira amahane, ageza n'ubu ngubu akambwira n'abashaka nko kunkubita. Ubu nabigenza gute koko? Oya, ibyo byihorere, bimparire. Biteye ubwoba Ku pe. ruhande nibwo ni ku ruhande rwanjye, ibyo ninjye bireba, bimparire wowe gusa, unyemerere, ibindi njyewe nzabyikorera, sibyo? Biragoye, ntabwo nabishobora ibyo bintu. Ntugire Ntabwo nshaka kubura ikibazo. akazi kanjye, biteye Ntugire ubwoba ikibazo. cyane. Ari mama, ari uriya mukobwa, bariya rwose njyewe nzamenya icyo gukora, sibyo? Biragoye. Ubwo mukobwa we aka ni Sibyo agace nakubwira. Wicaranye n'umuhungu wanjye muganira ibiki? Umukozi wo mu rugo, umuja. Mbwira nk'ikintu. Mabuja, Mama, mbabarira. ariko mureka. None se kuba ari umukobwa, Oya. kuba ari umuja cyangwa ari umukozi, ntabwo biba ari umuntu Ni nk'abandi. ukumenyera, akumenyereye ate umuja? Ntabwo ari ukumenyera, ni njye Niwe wamuhamagaye. wampamagaye, mabuja. Wa Namuhamagaye, mukobwa, hari ibyo ndishaka utangiye kuganira ubushinzi nawe. ku mwana wanjye. Ah, oya. Ubu twawutaye Uri iwanyu. kuyumva? Umva Mabuja, nkubwire. mbabara, kano Umva, kazi nakabonye. ni njye wamuhamagaye. Ntabwo Ni njye byashoboka. wamuhamagaye. Aka ni agace wa mukobwa, haguruka. Aya masaha wicaye impande y'umuhungu, umwicayeho utaguhamagaye ate ko ugomba kuba uri mu mirimo aya masaha? Haguruka, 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 genda po, genda kamuka. Urabona ukuntu uri guhohotera uyu mwana? Ni njye wamubwiye ngo aze ahangaha. Wamubwiraga mu buhe buryo? Uhamagaye Nta utari mu mirimo. burenganzira afite bwo kumuganiriza. Oya, ntibishoboka. Ubushobozi gutwara umwana, nakubwiye umwana nzi irantarutse. Ariko Uyizi kuki ute? abantu mugendera ku Uyizi None se kuba ari umukozi bivuze ko atari Oya umuntu pe, ntabwo Afite mushaka. ikinyabupfura, aritonda, agwa neza. Uwo nshaka nuriya. Ntasuzugura. Uwo nshaka kumva nuriya uri iwabo, urahazi ko yaje abungera. Reka nkubwire rero. Ntabwo mbishaka. Uriya nataba umugore wanjye, nanjye uru rugo rwanyu ntabwo nta n'undi mukazana muza muteze no Muransuzuguza. Nta n'undi mukazana Abaturanyi, muteze kuzongera kubona muri uru abavandimwe, inshuti, imiryango, uzumva ko sasura Nibeshya mukozi akarenga bimeze ahangaha, gute? nibeshya akarenga ahangaha. Umukozi ni umuntu nk'abandi, ntabwo ugomba kumutesha agaciro. None se uriya mwana Yibeshya arenga ahangaha, uriya mwana turajyana. w'umukobwa mupfuye iki utigeze unabimbwiraho? Ujya Kami ka muntu kami ka muntu ni umutima we. Wadukiriye mu bakozi Ijisho kubera ry'undi iki? ntabwo rigushimira Umva. umugeni ko ararenga ahangaha, tuhita tujyana. Asigaye ansuzugura, kumbi ni wowe wamutwaye Uyu mwana umutima. w'umukobwa ntabwo nigeze Yari mbona asigaye asuzugura. ansuzugura, navuga nkumva ntabwo Noneho anyumva. ararenga ahangaha, Umva, reka turajyana. twumvikane, nigisubire mu nzu, turaza kubivuganaho neza, turabiganiraho. Umwana ni nk'undi, ntabwo kuba ari umukozi bivuze ko atari umuntu. I wore my pain like a second skin, hid in the dark where the screams begin. They called me wrong, called me blight, till you walked in unafraid. Igicuruza ryarira. Your voice cut through. Cynthia, muraho? Turiho neza iteka ryose. Mu rugo muraho, amahoro? Turaho, mfashe Imana. Iminsi myinshi. Ni myinshi cyane, twaraburanye. Twaraburanye cyane. Namwe mumeze neza? Turaba, nta kibazo. Ubu ngiye nanje kubwira ukuntu rwose Boni yambereye umuhungu w'imbwa rwose pe. Sorry kukubwira ko umuhungu ari imbwa, ariko mva, yambereye umuhungu wa fake, ni umuhungu ufite ibitekerezo byo muri antiquité. Mana, sinzi pe. Uzi ko ngo kwambara mini, ngo kugira ute, noneho yahoraga avuga bigaragara ko ari wowe wanamushiragamo imitwe, kuko yahoraga avuga mama we, mama we, mama we, mama we. Usi ubwo ubundi abahungu ba nyina nanjye na abahungu ba mama. None se reka nkubwire, uriya muhungu wagira ngo nagwize mu Burayi, wagira afite ibitekerezo biri hasi, nk'umuntu yakambara mini, nk'umuntu yasohoka, nk'umuntu yakitera make up nyine. Mbese aranenze kandi yanesheje igihe. Reba igihe cyose natakaje, reba imyaka yose maze kugira. Man, Boni, sinzi nyine, ntabwo nje rwose n'uburakari bwinshi nje kugusobanurira uburyo ki umuhungu wawe ni imbwa, ni imbwa, ni imbwa, ntacyo azigezaho. Umva, nabonye afite amafaranga ko nta kintu na kimwe amumariye nawe kwirwa. Umuhungu we ni imbwa rwose. Iki? Sorry to say, ni imbwa. Uzakurikira umwana ngo ni imbwa? Ego, ko man. Ahubwo wamwitwaye nabi, wabaye indaya, ntabwo yashatse. Yesu, ntabwo byashoboka, abakozi. Bazima. Barezwe ngizeho imitwaro. Njyewe ndaye ahubwo n'umuhungu wawe wifashe ukuntu kudashobotse. Ubu se ubu wabwira ngo umuhungu ubu uvuga ngo amamini ngo ibiki, uwo muri ati ufite ibitekerezo nk'ibya kera. Ni uku uriya muhungu ni imbwa mbigusubiyemo inshinjara, kandi nanjye ntabwo wakomeza kunyita ngo ndi indaya njyewe. Unyitira umwana ngo ni imbwa kweki ugize imyitwarire? Hoya, ntabwo ari imyitwarire mibi mukecuru. N'ubundi abakecuru kigera ntabwo mushobotse, n'ubundi abamama uko bikizi ntabwo mushobotse rwose, ntabwo mushobotse. Indaya. Ntabwo mushobotse, ahubwo si ibibazo. Mushobotse. Sinabikubwiye, ntabwo nabikubwiye. Uyu nguyu urabona atari kuzanyicira mu nzu. Mwica mu nzu. Urabona uyu atari kuzanyicira mu mwanakarije igihe amafaranga yo gushaka, reba ukuntu, reba umwanya wose nataye. Nta soni, uratinya ugafata mama. Inyuma. Nta soni. None se ni ukubera ako se bite wowe kuri umukozi hano? Ubundi kuvuga iki? Umukozi ni Uri kuvuga iki? Uratuka fiancé wanjye ngo ni umukozi. No, ni wowe wakuroze, yarakuroze. Urabona Bagira ngo mubanye. yarakuroze, bagira ngo Urabona ni mubanye. Ahubwo amahene ufite aha ngaha ufite iriya jambo wowe. Ahubwo barakuroze, barabaroze umuryango wose. Njye muri aba mafaranga Uratinya muri aba ukegera mafaranga mama. yanjye natakaje. Uratinya ukegera mama, Nicaga akazi kubera wowe. Nta Ugomba soni. kumenya ntabwo naba narishizemo ibintu. Uyu niwe mugeni mwari mwari, uyu niwe mwari mwari. Hoya, nimwe mwabiteye munakarije igihe. Yaranize, yaranize. Nimwe mwanakarije igihe murampa amafaranga yanjye natakaje, nagombaga kuba narakoze, narakoze, naragize ute. Mbega abakobwa Tuvuye mu benshi modoka twumva urusaka ngaha, kumva inyuma. Ariko si umukozi aravuga iki? Umukozi aravuga iki? Muteye nuko mumeze. Uyu mukozi aravuga iki? Nuko mumeze, wareba Ubu ubwiza. nawe umusore wize muri Amerika wagombye kuba ufite ubwenge. Wareba ubwiza. Wirirwa uvuga mama, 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 mama yabaye mama ahantu hose, mama yabaye mama, mama yabaye mama. Umva, mumbabare mumeze amafaranga nyina natakaje. Mbe mukobwa. Mumpe amafaranga nyina natakaje. Yagukozeho. Mukomeze se, mukomeze iki? Ahubwo si kariho yaranyishe. Yabirangiye. Ubuse mwese mwica umuntu muri roho, mwica umuntu muri roho mukamugira ute? Wareba Murampa ukusa amafaranga yanjye. Ntiyabona ko ari uko uteye. Hoya, murampa amafaranga rwose, kugira tubyumvikane nuko. N'umukobwa n'umusore muri ino nzu, urabona ukuntu Ntabwo wari wishe bikwiriye, mabukwe. Ntabwo bikwiriye yuko wakitwara gutya mu rugo. Noneho wateganyaga ngo uzashaka. Naho ndeba umukaza, reba umukaza. Muzabiryozwa, muzabiryozwa. Ngaho reba nawe, ubu niwo mukazana, uyu niwe mukazana washakaga koko. Urabona uriya muntu atari kuzanyicira mu nzu. Nari nzi ko uriya mwana nari muzi, ko nari muzi niwe hava mbazi. Abantu barahinduka, ko bari mama. abantu beza. Ngwino Nari twigendere. kwibwirwa n'iki? Ngwino twigendere. Oya, uretse mwana, uretse manze tuganire icyo nshaka kukubwira. Mama. Rwose biriya bintu byabaye umbabarire rwose, nakwiseye inzererezi nkwita udafite agaciro, kandi burya n'abakozi nabo ni abantu baremwe n'Imana, ni ubuzima bagiye gushakisha, nkumva ntiwambera nk'umukazana. Ariko rwose pe, mbabarira cyane, ndakwinginze kugira ngo umbabarire ubyibagirwe, utazanabyibuka, wajya umaze no kungerera no mu rugo ukajya utekereza uti maboko yangiriye nabi. Rwose mbabarira pe, wari umujinya wabinkoresheje. Mama, nta kibazo ni ukuri, kandi usabye imbabazi arazihabwa, uretse ko hari impamvu yo kunsaba imbabazi ikenera ko wabariye, ni ukuri. Ni ukuri Nta urakoze kibazo. cyane kumpa imbabazi, njye numvaga kinshinja ku mutima. Nta kibazo, ni ukuri. Urakoze, urakoze cyane mwana wanjye, urakoze.